Yego. Izi bazita inturusu, eh? Ni muzita gute? Inturusu rero ni umuti mwiza cyane. Nubwo wenda bamwe tujya tuzikoresha wenda tuvuga tuti ni ishyamba duteye hazavamo ibiti dukoremo intebe dukoremo ameza ibitanda n'ibindi bitandukanye bikorwa mu mbaho ariko burya inturusu cyane cyane izi zikiri ibibabi mbese zitari za bya biti binini ni umuti mwiza cyane hari bombo tujya tubona cyangwa se turazikoresha turazirya cyangwa se tugakoresha umuti w'amenyo imiti y'inkorora imiti itandukanye muri sauna cyangwa se kwiyuka ugasanga abantu barakoresha ibibabi by'inturusu nuko rero zifite akamaro kacu ubuzima bwacu akamaro gatandukanye wari ubizi si ntiwayitanze mu kiganiro cya none yitwa Isabelle Dusengimana nizere ko ukunda Hot 250 TV yacu yizewe mu kubinyereka kuyikunda mu kuba amaze gukanda kuri subscribe muhaye amashyi cyane tugiye kureba rero akamaro k'inturusu ku buzima bwacu ndetse iyi video ikurikira irangire birarangira ubonye ko utazongera gupfusha ubusa inturusu cyane cyane izi nturusu zo muri ubu bwoko usanga zifite amababi ajya kuba umweru gutya inyuma ziratandukanye rero kuko ku isi habamo amoko atandukanye n'urusu arenga ijana n'urusu rero ubundi akaba ari umuti mwiza ukoreshwa kandi ufite n'inkomoko muri Australia hakaba hari rwo bwoko butandukanye burenga ijana bw'inturusu ariko rero tugiye kuvuga kuri izi nturusu zimeze nk'umweru uretse ko n'izindi nturusu zari zose nazo zagufasha mu kwivura ndetse no mu buzima bwawe bwa buri munsi icyo nakubwira ni uko rero inturusu ari imwe muri ayo moko amoko arenze ijana nakubwiye izwi rero kugira ubushobozi cyangwa se gufasha umuntu warwaye agakira vuba kandi cyane cyane umuntu ufite uburwayi bwamutera umuriro mwinshi umuriro urashira cyangwa se kwagabanuka mu buryo bwihuse iyo akoresheje inturusu ikindi kandi nakubwira ni uko umuhumuro w'iyi nturusu unatuma ikoreshwa cyane mu mavuta ndetse n'amasabune y'ubwiza atandukanye uzajya wumva ati ndashaka isabune ihumura cyangwa isabune yo koga inyinshi rero zaba harimo ka gahumuro k'inturusu kimwe n'imiti yoza amenyo icyo nakubwira kandi ni uko hari inturusu ndetse hari n'urubuga ruvuga ku bijyanye n'imiti hakunda kubaho abantu bakora muri farumasi benshi rero bavuga ko inturusu ubundi izwiho kuba n'ingirakamaro cyane mu nzira z'ubuhumekero ni ukuvuga haba mu mazuru mu muhogo amatwi ibihaha inzira y'ubuhumekero iyo ari yo yose inturusu ziragufasha cyane nta burwayi uzongera kugira bwo muri iyo myanya haba mu bihaha mu mazuru mu muhogo n'ahandi ikindi kandi nakubwira ni uko inturusu ari nziza cyane mu kurinda kubyimbirwa yego iyo ikoreshwa rero mu miti ivura nka bronchite twavuga ya nkorora y'igihe kirekire ariko itandura twavuga ibicurane cyangwa se inkorora amasinezite iyo byose rero umuti w'izo ndwara usanga bakizemo inturusu ikindi kandi inakoreshwa mu gukora imiti itandukanye twakubwira ya miti y'amazi iyo tuzi nka siro ni imiti ikunda kuba isukika hanyuma muganga azakubwira ati akayiko kamwe ni mu gitondo akandi ni mugoroba na saa sita bitewe n'indwara warwaye imiti yo kwisiga ni ukuvuga ya miti ivura uruhu imiti baguha yo kunyunguta nka bombo rimwe na rimwe rero uzasanga inturusu irimo inturusu rero ni umuti mwiza cyane kuko ikoreshwa no kunoza igogora igogora rikagenda neza cyane ni ukuvuga ya nzira y'ibiribwa turya cyangwa se ibinyobwa twariye mu igogora rigenda neza cyane kuko ituma rwagashya rukora neza cyane ibikenerwa bya bindi bikenerwa cyane mu kugira igogora ry'ibinyamavuta ibinyamasukari poroteyine mu byo twariye bibashe kugogoreka neza cyangwa se ntugire ikibazo ugira reka mubwire rero tukiri kuvuga ku bijyanye n'inturusu hari imiti myinshi cyane dukunda kubona nyamara duhereye cyangwa se twifashishije ibiribwa cyangwa se ibindi bihingwa cyangwa ibimera karemano reka nkurangire rero ikigo Rainbow Health Food ni ikigo cyiza cyane ku bijyanye n'ubuvuzi bwizewe kuko barakuvura uburwayi butandukanye ariko bakoresheje ya mirire y'ibiribwa by'umwimerere haba mu gutegura amaji atandukanye mu gutegura ibiribwa byagufasha niba ari wifuza kunanuka cyangwa kongera ibiro niba wifuza kugira ngo ibikorwa bijyanye no gutera akabariro bigende neza ariko umugabo cyangwa ku mugore
baragufasha kandi ku mugore kuringaniza kuyishyira nyine ku gihe kiringaniye ni ukuvuga ukwezi kwawe ntiguhore guhindagurika cyangwa se musangura wabara mu gihe cy'imihango baragufasha byinshi cyane bijyanye no gusukura umubiri wawe kuko umubiri bitewe n'ibyo turya n'ibyo twamweye hari igihe habarimo uburozi cyangwa imyanda itandukanye kutubyarira ibinure cyangwa se ubundi burwayi butandukanye bw'imitima. Rero icyo nabwira nuko kiriya kigo Rainbow Health Food baragufasha kandi byizewe cyane. Ndaguha nimero zabo kugira ngo uzabahamagare cyangwa se ubagane cyangwa ubandikire kuri WhatsApp baragusubiza uko bakorera I Kigali mu Rwanda mu nyubako ya Make. Ndababwira ibirambuye. Indwara zikomeje kwiyongera. Ziratwara ubuzima bwa benshi. Indwara z'umutima, kanseri, stroke, umubyibuho ukabije, diabete n'izindi usanga ahanini zishingiye ku mirire ititabwaho neza. Tandukana n'izi ndwara ugana ikigo Rainbow Health Food, turakugira inama ku mirire duhereye ku mboga n'imbuto ziri mu mabara atandukanye, turaguha ubujyanama ku mirire ndetse n'inyunganiramirire z'umwimerere zagufasha mu gihe ufite uburwayi bwavuzwe. Turakwigisha kandi gutegura amafunguro ajyanye n'uko ungana, ibiribwa byongera intungamubiri ku bana ndetse n'ababyeyi batwite, uko wakoresha izi mboga ndetse n'imbuto zitandukanye. Turakwereka regime wakoresha mu gihe ushaka kongera cyangwa kugabanya ibiro, tugufitiye kandi amafu y'ibikoma y'amoko atandukanye. Duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp, dukorera I Kigali mu nyubako ya Muhima Investment Company izwi cyane nka Make. Muri etaje ya kabiri. Ikindi kandi nakubwira nuko tukiri kuvuga ku nturusu ni byiza byinshi cyane bitandukanye. Harimo kuba inarwanya imibu yo mu nzu. Inturusu rero iyo wayishyize mu nzu harimo imibu rwose ni umuti mwiza imibu iribwiriza ikagenda. Inturusu kandi ifitemo n'ubushobozi bwo kugabanya isukari mu maraso ikaba ku rugero ntugire isukari nyinshi cyangwa se ntugire isukari nkeya. Urumva ko rero ku bijyanye na diyabete inturusu irebaho. Inturusu kandi ikoreshwa no mu buryo butandukanye. Harimo gufata wenda ibibabi by'inturusu ushobora kubifata bya ibibabi by'inturusu ukabyinika ukabyanika ku zuma bikuma neza byamara kumara rero ugafata nka garama 20 cyangwa garama 30 y'ibyo bibabi ugateka litiro y'amazi ukarandikamo bya ibibabi by'inturusu byumye hanyuma ukanywa udutasi cyangwa udukombe 4 cyangwa 5 ku munsi biragufasha niba ufite ibibazo bitandukanye birimo byo kugira isukari nyinshi mu maraso kugira ibibazo bitandukanye mu buhumekero ayo mazi aragufasha cyane ikindi kandi nuko inturusu inashobora gukoreshwa mu gutuma habaho umwuka mwiza aha rero ufata bya ibibabi by'inturusu ukabitwikira ahantu nko mu cyumba gifunze nyuma ukafungura umwuka ukaba urasukuwe umwuka ukaba ari mwiza cyane hari n'abayikoresha rero biyuka aho usanga abicanira mu mazi wenda n'indi miti ya shatse yarangiza akiyuka uburyo bwo kwiyuka ngira ngo murabuze hanyuma urubuga doxissimo.fr rwo ruvuga ko inturusu inashobora kandi kuvura indwara zo mu buhumekero zitandukanye harimo nk'umusonga n'izindi zifata mu myanya y'ubuhumekero ikindi kandi nuko inturusu yafasha n'urwungano rw'inzira y'inkari gukora neza ugacukubiri na za infection urinary cyangwa se kwakundi umuyoboro w'inkari uba wanduye inturusu kandi inafasha abagore bageze mu gihe cy'izabukuru ni ukuvuga abandi bageze muri menopause kuvuga abagore bacuze kuko ibafasha mu buzima bwabo no kugabanya ubushyuhe bukunda kubarenga cyangwa se ugasanga bwabangamiye mu gihe cyo gucura kuri urubuga kandi nkubwiye nuko banavuga ko hari abantu batemerewe gukoresha inturusu ni ukuvuga mu rwego rwo kwirinda ibindi bibazo yabatera abagore batwite n'abonsa ntabwo mwemerewe gukoresha inturusu ikindi kandi nuko mbere yo gukoresha inturusu usanga ufite ubundi burwayi ushobora kubanza kubaza umuganga wagukurikirana muri ubwo burwayi kugira ngo akubwire niba inturusu wemerewe kuyikoresha ni byinshi rero nababwira ku nturusu ariko mwumvise ko ari nziza cyane ifite akamaro gatandukanye ndabashimiye mwese twabanye muri iyi gahunda ya none tuzasubira ubutaha bye bye.